Yakadukomeze aho twari turi, episode ni ya 13. Ati wakoze cyane gukanguka. Umukobwa ari gushimira umusore, wibuke yaramwitangiye. Yiyoni ntago yamuziza amakosa ya nyina ko yashatse kumwicisha, kuko yagerageje kumwitangira. Araha uyu yabibonye, kumbe yaranyanze asanga uriya. Sasa uyu niko yaketse, yaranyanze yisangira uriya, niwe asigaye akunda. Mushinya mwinshi cyane, agakobwa karanyinishije ndagakunda, none karanyanze kagiye kuri uriya. Ke yarababaye, nta kundi byamera. Gusa njye icyo nzi cy'umukobwa akunda n'umusore, ndetse bakoze n'ubukwe. Gatururi yavuyeyo n'umujinya kubwo umukobwa wanjye. Tugaruke kuri uru ruhande. 다른 누군가의 Ati muri ako kanya nahise nangiza 한순간에 ubuzima bw'umukobwa w'abandi, ubuzima bw'umukobwa w'abandi ndetse w'agaciro mwiza. Uyu nawe bamwumvishije audio. Ndagira ngo ukurikire filime. Bumvishije audio ninde? Ni Jang Yu Kyung ryashyano sha ryamwumvishije audio. Urumva mama wawe rero, mbega nawe mbwira ati mama wawe turamufite neza neza cyane na nyogokuru wawe. Ibyo iyi audio niwe wakoresheje kugira ngo ugirane amasezerano na mama wanjye. 세상에 드러나는 걸 가장 두려워하시는 Cyane rwose, mama wawe afite ubwoba ko ano majwi tuyashyize ahagaragara isi yose yabimenya, cyaba ari igisebo gikomeye cyane, na nyina yafungwa, 분이었지만 ubwo ni nyirakuru wa Kang Ju. Ati dufite sare amafoto gusa ari kuzenguruka. 그때는 이게 언론에 뿌려지게 될 Ubutaha nutaza nudategura inama y'abanyamakuru ngo ubabwire ko ngiye nawe dufite ubukwe noneho ku mugaragaro, nubwo twashyingiranywe mu ibanga, 게 되실까요? iyi audio nzayishyira ahagaragara. 건드리지 마. Rekera kubabaza abantu. 모든 건 강주 씨 손에 달려 Byose biraterwa nawe. Nimba udashaka ko mpemukira abantu, we fata umwanzuro umbwire urashaka iki. 짱 못하게 손발 다 묶어놓고 Ubu intoki zanjye n'amaguru wabiziritse, 결정은 나보고 하라. none uri kumbwira ngo mfate umwanzuro kandi n'ubundi usa nk'uwawumfatiye. 미련 한 조각 남기지 않고 정리할 수 있게 도와줬어. Ati cyakora uramfashije kuba utumye nisuganya nta kwicuza mfite, umfashe kwisuganya nta kwicuza mfite. Uba arisuganyije. 같이 좀 가줘야겠어. 내가 저지른 일. Ndagira ngo uze tujyane, tujye guhanagura umwanda wose nakoze. wumve. 부탁 사람 치고는 너무 고자세 아닌가요? 유세라도 떨고 싶은 거야? None ntushaka ko njya ku karubanda ngatangaza ko njye nawe tugiye gukora ubukwe? 판 다 깨버리는 수가 있어. Buriya babukoze mu ibanga bagira ngo barebe nimba umuzimu 출발해? nta kibazo utari bumwice, ariko bagomba no kongera ku karubanda bakabwira itangazamakuru ati hari ubundi bukwe. Abakire yashatse akora n'ubukwe inshuro 10. 고 있는 줄. 내가 먼저 놓아버리면 넘어지는 건 너도 마찬가지야. Gusa nanone umenye ko njye nawe umugozi utuziritse ari umwe, aho najya nawe niho wajya. Rero umenye aho ubarizwa kandi ntushake kuharengera. Njye nawe umugozi utuziritse ni umwe, nushaka kunshyira hasi nawe urajya hasi. Garutse hano, amaze kumenya ukuri, amenye ko umugore wa mbere se akunda ahora aririra igihe cye cyose, avuga ati umugore wanjye wa mbere yapfuye yishwe n'impanuka, amenye ko uwabikoze ari mama ubyara nyina, mbega ubwo ni nyirakuru. Yaraje abibwira nyina, dore nyina ngo umutima uramurya. Umwana wamenye ko uyu nyina yashakanye. 길 바랬는데 Nari nzi ko utazigera ubimenya. 너한테까지 고통을 주고 싶진 않았는데 Ubu buribwe sinashaka kubunyuramo. Uyu nawe nta kindi yari gukora. 할머니 원망하지 마. Gusa nyogokuru wawe ntumurakarire. 나 때문이다. Byose ni amakosa yanjye, ninjye wabiteye. 내가 너희 아버지를 끝까지 놓친 거. Kubera yuko nakundaga so cyane, narananiwe kumwikuramo, niyo mpamvu mama yabikoze. Rero niyo mpamvu nyogokuru wawe 애쓰지 마세요. 어머니 혼자 감당하려던 그 짐 Mama wakoze ibishoboka kandi umaze igihe wikoreye ibintu biremereye. 이제 저한테 다 내려놓으세요. Ubu ndagira ngo imitwaro urikoreye yo kugerageza gushukwa n'abantu, abantu mbega bagukina, ndagira ngo ibyo byose ubime, n'iyo mitwaro yose umaze igihe wikoreye mama, aba ari njye ubikora. 저 하나만 마음 바꾸면 되는 거잖아요. We ntuzatume papa abimenya. Uzi uburyo papa amezemo. 무보다 고통받을 사람은 Ati niwe wababara cyane muri ibi. Papa niwe wabara cyane kuturusha twese. 진실이 세상에 드러날까봐 두려운 게 아니야. Njye ntabwo mfite yuko ukuri kwamenyekana kukajya ahagaragara, 죄값을 치르는 kuko n'ubundi ni igiciro cy'abantu bakoze nabi cyaba kigiye kwishyurwa. 게 아버지가 알게 될까봐 Gusa mfite ubwoba bw'uko papa 그게 가장 두려워. yabimenya, koko cyaba ari ikibazo. Papa we aramutse amenye ko umugore wa mbere akunda cyane yishwe na mama w'uyu mugore we kugira ngo ashyingiranwe n'uyu, yababara cyane. 아버지 Ati uzi ko papa yamaze igihe cye cyose 평생을 과거의 발목 asa nk'uwaziritswe ahahise, ariho atekereza gusa. 아닌 감옥에서 살아오셨잖아. Papa asa nk'uba muri gereza we ubwe yiremeye. Mbega n'ubundi ahora ababara ko umugore yapfuye. Yibaze noneho amenye ko uwamwishe ari nde, ari uyu, ari mama w'uyu mugore we babana. Yaje hano arakabona akagoryi ka janga yuko niko ka seba yazana kari guha keya papa we. Yarebye papa we n'akazi karamunaniye, asigaye yirirwa mu rugo gusa abatekereza umugore wa mbere wapfuye. Umwana ntabwo ashaka ko bimenyekana. 태기 씨, Madamu Janga we. 예, 기자회견 펑크낸 Numvishe ngo nyakubahwa nigeze aza mu nama. 다면서요? Ese mwamwagirana amakimbirane kugira ngo atajya mu nama? Sasa uyu mukozi amaze imyaka myinshi akora muri uru rugo pe, ihagije. Sasa yaje kumenyera uyu yamenyera azi ko ari ka kagoryi kandi ka nadurimu kamwisanzuragaho, kakamufasha imirimo yo mu rugo. Wambwira mwarwanye se, mwagiranye amakimbirane n'umugabo? Mbwira. 집에 계시는 한 위아래는 Kuva igihe cyose uzaba ugikoraho, ndagira ngo umenye neza uwo ukorera ninde. 우리가 친구 사이도 아니고 Njye nawe nta mpamvu yatuma tugosipinga cyangwa se duhana udutiku, duhana amagambo ngo byagenze gutya, ah. 콜콜한 얘기할 이유는 없잖아요. Njye nawe ntabwo turi inshuti. 알고 싶으시면 동네 친구분을 만나서 하시든가 Nimba ushaka ko mutikura, genda ushake izindi nshuti. 해주세요. Kandi ujye witondera ibyo umbwira, njye ntabwo ndi ku rwego rumwe nawe. 나는 걱정이 돼가. Ni uko gusa nari mpangayitse. 누가 언제 걱정해달라고 했어? Nigeze nkubwira ngo uhangayikishwe n'ibibazo byanjye n'umugabo wanjye? 또 저희 일에는 신경 Jya ureba ibikureba we, karya rugo negera mbimare. 그게 아주머니가 할 일 아니신가요? Ase ubundi akazi kawe ntabwo uzi aho kaba? Caho kozi wo mu rugo yaratunguwe. Ubundi yari amenyereye naduri muza bagafyinata, bakasakuza, bakabwirana ubugamba, amatiku. Naduri mu yisanzura ku bantu bose. Gusa uyu nguyu ni hano umuntu atangira kuvuga ati ubundi bimeze biti ko yahindutse nk'ikirere? Uyu biramucanga koze arumiwe. Babusha bajya guza akankorera imirimo nicaye. 어떻게 차려달라. Ni gute umuntu yahinduka cyane kuriya? Wumve mukozi atangiye kubikeka nawe ko yashobora kuba atari nadimu. Biratangaje cyane. Ibiki? 이경애기 씨말이다 얘. Madamu Janga, ubwo ni Janga y'ikiyungu bavuga. 아유, 얼굴만 빼고는 Usibye wenda isura ye, 다른 것 같다. n'ibindi bintu byose kuri we biratandukanye. Ntangiye kubona atandukanye. 표정, 말투 Uburyo areba, 처음 uburyo agenda yinyonga, we afite ubwibone kandi nadurimu ntabwo yagiraga. 느꼈어 얘. Ese ntabwo ubona ko bidasanzwe? 또 쓸데 Nanone uratangiye kuvuga ubusa, kandi abagore n'ubusa muba muvuga. Sasa abagabo ubwo tumenyereye ko abagore baba bari mu dutike, ibintu bitubaka rimwe na rimwe bo muri Koreya, ariko apana binaha bo muri Koreya. Ah, wa mugore ubwo utangiye kumbwira amatike, ibintu bitubaka, ndakwiye. Nyina avayo. Ibuka uyu ni mukase. Mbega uyu musore ahuje na Jang Yukiyungu. 만 다행이구나. Papa we ntabwo ari nyina. Ni byiza ko ibikomere byawe bitaba bikomeye cyane. 보기 싫은 거니? Ese ntabwo ushaka kundeba? 그동안 많이 노력했어요. Nagerageje uko nshoboye 어머니 집에 살면서 nkiba mu nzu yawe, mu rugo rwawe. 이경희한테 친아들 Nagerageje kukubera nk'umwana wawe wa nyawe, ndetse ngerageza no kuba musaza wa Yukiyungu wa nyawe. 오빠였어도 두림이 편에 설 수 있었을까? Ati iyo uza kubura umuvandimwe wa nyawe wa Yukiyungu, ntabwo waragiye kurinda Nadurimu, wari kudufasha. 버린 거지. 우리가 널 버린 Ni weho witandukanije natwe, ntabwo ariko twitandukanyije nawe. 어떻게 날 원망해. Ah, komeza, nta kibazo. Ndakarira iki? 가슴 저 밑바닥까지 죽도록 Sha, rwose urakare 마음이 조금이라도 풀린다면 nimba wumva biri buze gutuma umeze neza. 이게 20여 년 동안 Nakubereye nka mama wawe imyaka 20 ihise. 나한테 해줄 수 있는 마지막 선물인데 싶. Niyo mpano yonyine ya nyuma ubu naguha. Uyu ni mukasi. 넌 우리 집에 온 첫날부터 Bwa mbere papa wakikuzana mu rugo, 그리고 ntabwo wigeze uteza akavuyo, wari umwana mwiza 착한 아이. uzi kwiyitaho. 야단을 칠 일도 화를 낼 일도 Sinigeze nkurakarira ngo ngukubite, nkubwire nabi nka mukaso. 어쩌면 그게 우리 사이에 있었던 마음의 거래가 아니었을까. Nibaza nimba impamvu byose nabikoze ahari ari uko hari harimo intera ndende y'amarangamutima hagati yanjye nawe. Rero ruhuka. 하셔야 돼요. Ese ibi byose koko ni ngombwa? 언론에 사진 뿌린 거 어머니가 하신 거라는 거 알아요. Ndabizi niwe wasuye amafoto uyashyira mu itangazamakuru. 어머니 계획에 포함된 게 아니었을 거예요. Kandi byose ndabizi ntabwo byari mu mupango wawe wa nyawe. 펑크 낼 줄은 몰랐을 테니까요. Ibi byose bikoze kuko Kang ataje mu nama y'abanyamakuru. 조금 어긋나긴 했지만 바로 잡힐 거다. Ati twasa nk'abataye umurongo gato, ariko turaza kuwugarukamo. Mama, ndumva uvuga nk'ufite icyizere. Ni gute ibyo wabyemeza ko Kang uri buze kumwigarurira? 서약식 사진 Urakeka ariya mafoto nashyize mu itangazamakuru niyo yonyine mfite cyangwa arahagije? 어림없지. Kuko nshaka Tayo Group, amafoto yonyine ntabwo ahagije. 아니, 강주가 알아서 머리를 숙이고 Hari akandi nta kantu haye Kang kari buze gutuma yongera agatekereza neza, agakora icyo dushaka. 아무 생각하지 말고 We rero komeza utekereze, wite ku bijyanye no gukira kwawe. 일어나야지. 그래도 하나뿐인 오빠인데 식장에 손을 잡고 들어가줘야 되지 않겠니? Unamenye unitegura ubukwe, umenye ko ari weho nka musaza wa Jang Yukuyunga, umukobwa wanjye. Niwe musaza wafite gusa, niwe uzamufata rwose umutambukane kuri aritari ku munsi w'ubukwe. Nyina neza neza arabizi ko ubukwe buzaba, niyo mpamvu agomba kwemera ubukwe bundi ku karubanda nk'umukire, bukaba kure yose ikabibona. Ari muri ofisi, ari mu kazi ke. Yemeye gushyingiranwa n'uriya mukobwa, ndetse ngo arashaka kujya no mu itangazamakuru akabitangaza. Rero Umi yavayo. Mwakire patoro yigira bize. 내 앞에서까지 티 안 내려고 그러지 마. Erega nta mpamvu yo gukomeza ukora uko ushoboye ngo unyereke ko nta kibazo ufite, ibintu byose bimeze neza. 아무 일도 없었던 것처럼 굴지 마. Wikwigira nkaho nta cyabaye. 걱정되니까. Nibyo bituma mpangayika kurushaho. Nawe karamukunda, kagende uciye amazi. 쓰는 것처럼 보여? Ese urabona nsa nk'uri kugerageza nanjye gukina? Urabona ari imikino ndimo? Urabona ntari mu kazi? Mbega kwihagararaho kandi afite akababaro. 그룹 후계자야. Ati ngende umuntu warazwe Itayanga Group. 짝퉁 여자애 하나 때문에 Ese urakeka nafata kampani yose nkayishyira mu byago, nkemera ko ijya mu gihombo kubera ko ari agakobwa kaje kigizeho katari we? 아무것도 아니야. Ibyo bintu ntacyo byaba bisobanuye. 아무 일도 아니기 때문에 Rero ko kari agakobwa, ibyo twakoranye ntacyo bisobanuye kuri njye, nanjye ngiye kwigira nkaho nta cyabaye. 알겠습니다, 대표님. Ndabyumva, nyakubahwa Coyi. Kwigira nkaho nta cyabaye, kari agakobwa ngo kafe ku bundi katuma gute nemera gushyira kampani mu gihombo nk'iyi ngiyi ikomeye mu gihugu n'umuryango ngawusebya? Gusa ni ukwihagararaho, akunda na Durimu nanone. Gusa ikibazo afite, yabonye na Durimu ari kumwe na Hiyu na Muyambira. 영업이익이 작년 대비 각각 5.4% Ati rwose ibyo twagurishije nubwo byabaye 5%, 이유는 urabona inyungu twagize ntabwo iri hejuru cyane, ariko byose byatewe n'imyanzuro yagiye ifatwa n'abayoboye akanama gafata imyanzuro muri kampani. 인력 구조조정은 물론 Ndakeka twakongera tugatora abantu bakora bagize board. 필요한 시점이라고 생각합니다. Yaje iyo amaze ivuye mu kazi gutanga raporo kuri se uburyo kampani business iri kugenda. 잘 짜져 있구나. Mwana wanjye, rwose kuba uzanye umupangu nk'uyu nguyu mwiza icyaduteza imbere ni byiza. 네 뜻대로 잘 한번 추진해봐라. Nguhaye board yamwe yafata imyanzuro. 없냐? Ese hari ikindi ushaka kumbwira? Papa niwe muntu umushyigikira wenyine ushyira mu gaciro. 하는 게 혹시 다른 이유가 있지 않나 해서. Najyaga nibaza nimba hari indi mpamvu ituma ukora amajoro cyane. 아닙니다. Oya. 요즘 일은 Ntayo. 제대로 하고 싶을 뿐이에요. Ati maze iminsi nsa nk'uri gukora akazi nakanigirije, ntagashyizeho umutima, ariko ubu ngiye kugaruka mu murongo wa nyawo. Agiye kugaruka ku murongo wa nyawo, akomeza akora akazi nta kindi. Yabonye ko umukobwa akunda ashobora kuba yifitiye n'undi akunda, nta mpamvu yo gukomeza kumwizirikaho. Ubundi principe ni imwe: amazi adashaka kuyoga uyabwira ko nta mbyiro ufite. Niyo gahunda. Garuke hano. 사람이 왔는데 아는 척도 안. Ese uri kwigira nkaho utanambonye? Erega wanyirengagije. 무슨 일이야? Urashaka iki? 강조 씨 부탁 들어줬으니까. Ati nakoze ibyo washakaga, nanjye kuri iyi nshuro kora icyo nshaka. Umva amagambo ni ka Jang Yukyungu, karamufite neza muno, kari kumukontorora. 같이 가줘요. 오빠한테. Ngwino tujyane gusura umuvandimwe wanjye kwa muganga. Karamufite, gafite audio. Baje gusura Yiyuni kwa muganga. 강주 씨가 오빠 병문안 Kang Ju yarambwiye ngo tuze tugusure hano kwa muganga. Karabeshya shawe, Kangicu batangiye kumukontora igihe ahereye yita uno mukobwa igipupe, amucunaguza. Umukobwa ubona afite audio, ni ukumubwira ati: "Ngwino tujye aha cyangwa mbishyire ahagaragara." Kangicu wiyemeraga agaca bugufi: "Ah, ndaje mwimanye, ndaje rwose," akaza yiruka. 진작에 찾아뵀어야 됐는데. Kuri umuntu mwiza. 잠깐 자리 좀 피해줘. Ntabwo byaba byiza ubaye usohotse ukatureka twenyine? 만에 봐서 말이야. Maze igihe ntabona mushiki wanjye, tukaganira usohotse. Ah, ko ntago tukase bahita batanga audio, reka nsohoke baramfite. Mbega ubu umukobwa aramufite nk'ukuntu nzi neza ko mbafite, kugira mbereke ko mbafite. Ubu nshatse iyi season nayihagarikiriza, sibyo? Mbibereke nda rwose ari ukwiyemera. Sankara asubije inyuma, nawe ujya undebera. Ba ari ibyo wahita umbwira, nta kindi wambwira nyuma y'igihe tutabonana. 오빠가 이럴 줄 알고 오빠 Nari mbizi ko rumere gutya. 한 번도 찾아오지 않았어. Niyo mpamvu ntari narigeze nza kugusura na mbere mpaka ubu. 왜 내가 아니고 두림이 걔는 Kubera icyo ubundi ari Nadurima, apana njye. Nadurima ubundi ni igice w'agaciro cyane kundusha. 마음까지 거절할 Yaguteye n'indobo, yanze kumushyingiranwa, ariko n'ubu aracyashaka kumurinda kandi yarakwanze, yaraguteye indobo. 나 너무 화가 나고 분해서 Narakurakariye, umujinya, numvishe ko wamutabaye, numva ntashaka no kukubona. 두림이 걔가 더 미워질 것 같아서. Kuko iyo nkubonye bituma nanga Nadurima kukurushaho. Nkubonye uri mu bitaro uzira agakobwa nka kariya k'akagoryi ngo uri kugatabara. 두림이 걔 데리고 오빠 멀리 떠나라. Aha tushatse wanajyana Nadurima mukajya kure cyane, byaba byiza. 또 두림이 옆에 두고 싶어 하잖아. Kuko n'ubundi nawe ubwawe urashaka Nadurima, sibyo? Mufate mujye kure. 누구보다 간절히 원하고 있잖아. Ubu ngubu nabibonye, urashaka Nadurima kurusha uko ushaka undi muntu uwo ari we wese, ku buryo wanamupfira. Gusa yiyuni ni umuntu ushyira mu gaciro. Umusore yavuye ku bitaro bari ubupantaro bw'amafuti gusa, ari mu nzira akubitana n'uwo akunda, ka gasazi kacu disi ka Nadurimu. Barakubitanye, bose barakundana. Bose barakundana, gusa situation barimo bisaba bose buri umwe yirengagiza undi kugira hatagira ubihomberamo cyangwa se undi akabipfiramo. Nadurimo yifitiye ubwoba ko imiryango ishobora kuba yamuhitana, bakaba banamwica cyangwa bagahemukira nyirakuru. Agiye kuvayo abona ruburika avuyeyo ryashyanusha rivayo. Wakantuwe, wakantuwe nawe ku mitima sha. Abakobwa barapingana, umukobwa areba undi amasegonda 2, arangije afata uyu, areba undi amasegonda 2, agahita akubwira: "Uriya mukobwa uzi ko buriya yari yambaye intuzi imeze gutya, mu musatsi wabonye ibintu byari birimo, ibisatsi bibi." Amasegonda 2 gusa babarana, bapingana. Abakobwa ngewe narumiye, bareba nk'amavampire, bafite uburyo barebamo, ijisho ryabo rirakaze. Kanga ijo nawe kugira yiyemere kuri uyu mukobwa, nawe yabonye kare ahoberana na Yiyuni, yaremeye birya kuri uyu ari kumwe n'uriya amurakaze. Gusa dore uyu ngarababara, akunda Choi Kang Ju, bamunyuzeho kugira uriya gusa nawe amurakaze, nk'uko nawe yamubonye ari kumwe n'undi amuyambira, we yabifashe uko bitari, asigaye karira. Akunda Choi Kang Ju cyane pe, asigaye arira. Nakubwiye, bose barakundana, gusa kubw'inyungu z'abantu runaka bamwe na bamwe bisaba ko urukundo rwabo rushyira ku ruhande. Uwahoranaga kuraje asigaye agenda rwose nk'agakecuru k'imyaka 50 kandi ari umwana muto, kandi ubundi yahoranaga amavuta ari umusazi. Ariko dore ibyo mu mujyi bamukoreye, abanyamujyi si abantu, zaswaga zajemo zwahama, zaswaga yahoranaga ari umusazi aguruka. Reka reka, abishakira inyungu zabo bwite bazizanyemo zwahama, asigaye agenda asodoka. Bano barasohotse bafatanye. Ndekura washyano we, nukuna mwishikuza sha, aramwanga, aramwanga bibi cyane. Abantu basa nk'abari gukina théâtre dushimisha abantu, imyiyereko yarangiye rero ndekura. Yagira ngo arakaze uriya mukobwa, ntago nta rukundo ubundi agafitiye. Aransebeje, aracyamfata nk'igipupe, ntago amukunda. 가게는 어쩌고. Hasi ukomeza kuza hano, resitora ubu yisigiye nde? 할머니하고 진주가 Ati nyogokuru na Jenny Joe bari gukora akazi keza kuri resitora, ntugire ikibazo. 파랗게 뜨고 24시간 불 Impamvu mbivuga ni uko iyo nkubonye unyibutsa umuzimu, kuko imizimu niyo ikora amanywa na nijoro ntisinzire, nawe mbona udasinzira. 귀요미 저승 Nta soni, wari wabona umuzimu ufite fraîcheur nk'izi zanjye? 그 서클 저승사자 절 Nyine ayo maso yawe uburyo azengurutse wagira ngo uri umuzimu. Ajyajyajya, ni agasazi, abantu bose karabanduje, nabo kabagize abasazi, gasigaye kaba nabo bagatuka, bakagaserereza, kavayo nikajya kumva. Njyewe wari wabona umuzimu ufite fraîcheur nk'izi zanjye? Dore akagoryi, do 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 do. 이제 됐죠? Ubu noneho ndasane karaseka disi, no mu bibazo byo kagira gutya kakabyirengagiza. Ngahakira ako yamuzaniye niyi yuni kaya gutya, harimo ya karuvati imwe yamuzirikishije ku kaguru. 숙소에서는 얼른 못 뺀다고 해서요. Nagiye mu ma dry cleaner, barambwira ngo ntibakuraho ibizinga byari biri kuri iyo karuvati. 얼룩이 조금 남아있긴 해. Nshakisha kuri za mudasobwa, za murandasi, barambwira bati banyereka uburyo ukura ibizinga muri karuvati, hasigayeho dukenya, ariko nta kibazo, wajya uyambara ugasubira mu kazi. 나한테 아무것도 해준 게 없다고 해. Uribuka umbwira ngo nta kintu na kimwe wigeze unkorera? Uwo ni Yiyuni. 나를 웃게 만들어줬어. Ikintu wankoreye ni kimwe, watumye nseka. 느껴지는 Ndetse watumye nseka cyane. 차가운 공기마저 따뜻하게 만들어 Ati ku buryo nibwo habaga ari mu bukonje wansetsaga nkumva ndashyushye. 하는 걸 준 거야. Kandi ibyo byonyine birahagije. 그러니까 미안해하지 마. Rero ntukumve umbwira ngo nta kintu na kimwe wankoreye, byibura watumye nseka. 가고 싶은 대로 가. 그게 내가 바라는 Ati ujye mu cyerekezo cyose ushaka, nicyo ngiye nkwifuriza. Aho wajya hose, uwo wasanga, umugabo uwo ari we wese, njye ntacyo bimbwiye, gusa upfa kumushaka. Ati nubwo wumva nta kintu wankoreye, byibura watumye nseka. Njye natumye musobanukirwa. 자네가 보기엔 어떤가? Uratekereza icyakunino wumve. Sasa muzehe afite hano umukozi umukorera, umushakira amakuru yose, kira kitu. Wumve amagambo hano. 강주하고 이경이 사이가 예전 같지 않아 보였어. Maze iminsi mbona none ndakeka niyo mpamvu Kangicu ataje muri ya nama y'abanyamakuru ngo yemeze ko azaba umugore we. 저 실은 Ukuri ni bosi. Rero buriya abakozi bacu bagira amakuru menshi, ambwira buri kimwe uzi, kuko twebwe nta makuru tuba dufite, twirirwa mu kazi. Nk'ubu nirirwa kuri mikoro no mu bitabo, nta makuru mba mfite ahagije y'ibibera hanze. 요즘 우리 집사람도 씨가 예전과 너무 Amasi mbwitse ambwira ngo Jang Yuki uriya mugore rero ngo yarahindutse cyane ukuntu, ngo arasa nk'aho atandukanye rwose, yabaye umuntu rero ko haba na Durimu na Jang Yuki. 너무 Nyine wenda ntago njya mbisobanukirwa neza, mba mbona bidasobanutse. 말해보게. Oya, pfa kumbwira mpama zimwe, we nta kibazo, upfa. 도련님한테 다른 여자가 있는 Ndetse umugore wanjye yambwiye ngo Choi Kang Ju, umuhungu wawe, ashobora kuba afite undi mugore ahantu ajya kureba. Uravuga iki, umwana wanjye afite undi mugore? 부모님하고 도련님 얘기를 Nyine umugore wanjye kubw'impanuka yagize gutya yumviriza Choi Kang Ju n'umugore wawe ma bari kuganira. 그때 Muzehe arabyumva, gusa umukozi w'ikiza amuhaye amakuru, amubwira ati sinya ahagazeho nibyo numvishe, nawe nyine wikorera iperereza, gusa birasa nkaho umwana wawe afite undi mugore. Sasa reka baze bavumbure ko atari undi mugore w'ahandi. 사회 임기 만료되면 Muzehe ntibyatinze yahise aza guhura n'umwana we biganirire. 이사진 전면 교체할까? Nyuma y'inama twabahindura. 가릴 거고요. Keretse abanyamuryango b'ibanze nibo batazahinduka, ariko abandi ndashaka ko tubahindura. Kang Ju. 말씀하세요. Yego, mbwira papa, arashaka kubimubaza mwana wa. 너 보면 예전 같지 않아서 Mwana wanjye, umaze iminsi warahindutse, rero nanjye rwose kwihangana byananiye, nakomeje kwibaza. 나만 그렇게 느끼는 게 아니라 Kandi si njye njyenyine uri ukomeje kubyibaza. 이상한 소리를 하고 Wa mukozi wacu Hahini nawe akomeje kubivuga ngo hari ibintu bidasanzwe ajya abona. 오해하지 말고 들어라. Ah, utamfata nabi mwana wanjye. 또 Ese 너 이경이 말 hari undi mugore muri iyi minsi mwaba muri kugira gutya mukajya guhura, nyine ubwo bakundana ku ruhande, ku ibanga kwaje? Nta biro by'ibanga ufite? Ako kanya umwana ataramusubiza kandi hari uwinjiye. Ntabwo nari nzi ko uri hano. 뭔지 모르고. Bite? Ni Jang Yukyungu yarinjiye. 강주 씨 너무 혹사시키시는 거. Kangiju, rwose akazi kakwishe. 요즘 매일 야근하느라 얼굴이 반쪽이 됐어. Ati rwose iyo ukoze cyane, isura yawe hari ukuntu igenda igahinduka. 아니 그동안 지가 농땡이 친 거 만회해보겠다. Baraganira, umukobwa yaje gutanga kemwe, muzehe hari barijijisha bakagaragaza ko bakundana bose. 근데 여기 뭐냐 그건? 아, 이거요. 저희 요즘 도시락 데이트예요. Ati nari muzaniye icyo kurya. 바빠서 제가 도시락 싸오지 않으면 강주 씨 Iyo bari imbere ya se bagira gutya bakijijisha, bakisetsa ubusa, umusaza bamwereke ko nta mutima mubi, bakundana, nta kibazo gihari. Mbega ni ukuyobya uburari gusa, mbega ni kagatwenge gaca hejuru y'agahinda. Kumbe dore mu muhanda uko bari hariya, hano wari uri mu muhanda yigendera, ni kanaduri mu akana keza. Iyo kabonye umuntu wikoreye umukecuru, umukecuru reka ngufashe kwambuka, aramufasha. Muze ari mu modoka, dore ngo aramubona mu muhanda ari gufasha umukecuru. 요즘 아가씨 같지가 않네요. Ah, kariya gakobwa rwose kari gufasha umuntu kwambuka umuhanda gatandukanye n'abakobwa b'inshinzi bo muri iyi minsi. Inshinzi ntabwo babyongeye, gusa atandukanye rwose n'abakobwa bo muri iyi minsi usanga nta mu kintu bitaho na kimwe. Aho uriya mwana we aracyafite umuco, wafasha abantu bakuru. Nyine undi azamusize ntabwo yabikeka cyane, keretse n'ubundi ubaye uzi ko hari undi basa. Dore ngo aramucaho muzehe ku muhanda, ntabwo amubonye neza. Ni akana keza kifashiriza abakecuru. Ubundi ya rero Imana iba hariya, nanjye nkaba iruhande rwayo. Kari kumutongeraho gatuye disi intoki. Tugaruke hano. 강조 씨 연락받고 갑자기 와서 한 것 치고는 나쁘지 않죠? Ati papa wabibonye ati se mise mpaguruka nza nirukanka rwose ngo nze dushuke papa wawe, tumwereke ibintu bicamo. 피아노 말고 연기 전공하지 그랬어. 칭찬 Umukobwa aje yiruka azanye icyo kurya kugira ngo bajijishe se. Umusore yari yamuhamagaye karamufata. 이것도 연기하는 것처럼 보여요? Ese n'ubu ibyo ndi gukora urabona nsa nk'uri mu mikino, nk'uri kwakitinga filime? 손대지 마. Winkoraho. 이런 장난 재미. Ntabwo binshimisha habe na gato. Nubwo bagiye kubana ntabwo bimushimisha. 아니 순진하네요. 언제 Ariko uzi ko urengana kurusha uko usa. 좀 한 거 가지고 Nari ndi kwitoza nyine uko tuzabigenza igihe nikigera, umunsi tugiye kubikora nindi muri practice. Yari yarinjira, yamubonye ahita asohoka. Nta bintu byinshi ashaka ko bamumenyaho bamubaza gusa. Rirumi ababibona ibibera hano. Ba mukeba. 평생 가도 못 가질 거야, 오빠 마음. Ati uzagerageza ubuzima bwawe bwose uko ushoboye, ariko Choi Kang Ju ntabwo uzigera umwigarurira. Mbega niwe ubwira ati uzakomeza umwizirikeho mpaka, ntabwo azigera agukunda. 마음은 쏙 빠진 빈 껍데기만 안고 살게 Be 돼. ntiwigeze ubona n'amahirwe yo kugifata. 보는 건 어때? Ese wigeze utekereza ku byo gushaka akazi gashyashya? 나하고 마주치는 Kuko ndabizi birakubanga, 근데 kuko uzajya umfata nk'aho ndi bosi wawe, unyite mabuja kandi nari mukeba. 이 성격에 가능하겠니? Ese urumva ibyo bintu uzabyihanganira, nza nkagucunaguza ndi bosi wawe nyuma y'ubukwe? Bitekerezeho. 해봐. Bitekerezeho rwose. Arangije acaho. Gegegege, inshinzi ko ku munsi yabaye bosi nzayikizwa n'iki? Ubukwe niburangira ashyingiranwe na bosi ku mugaragaro, nzayikizwa n'iki? Ikibazo. Hako nino. 야, 나두리. Naduri mwe. 잘났어? Aho ubundi niki kikugira big deal? Mba mbona udahambaye, ntukaze habe na gato. Haza kano kaje kureba Nadurimu, kamaze kubona ko umubi ari Jang Yokyungu, uwo bahuje ikibazo ni Nadurimu. Kaje kumureba baganire, nako kaje kunywa suruduwiri suju. 둘도 없는 게 누구 앞에서 잘난 척이야? Nturi mwiza na kano gasigaye. 형 잘 되는 거 배 아파서 그런다. 왜? Birambabaza iyo mbonye Choi Kang Ju ameze neza, ameranye na Choi Kang na ariko sanka ndanze. 포장 좀 받아주면 안 되냐? Ndanze. Sasa habayemo ikibazo tekinike, mwihangane. Umutekinisiye wacu mwihangane, tube sérieux dukora akazi please. Abantu muri sa 강주 오빠도 너도 We na Kang Ju 하다. muragoye rwose, sinzi ukuntu nabifata, birahambaye cyane. 옆에서 보는 나도 괜찮지가 않은데 Iyo mbabonanye ntabwo binshimisha. 말짱하게 살고 있냐? Ariko birantangaza nanone uburyo mukundana, nkabona ubayeho wigize nkaho ntacyo bikubwiye, nawe nkabona abayeho yigize nkaho mudakundana kandi mbizi ko mukundana. 그럼 울며 불며 None mu bikomeye birenze ibi byanjye ngo by'urukundo, kandi bagakomeza bakabaho. 엄마 아빠 한꺼번에 잃었을 때도 Mbura na papa wanjye na mama wanjye ku munsi umwe, bapfiriye umunsi umwe. 남은 가족이라고 Nyogokuru niwe muntu wenyine nasigaranye, ntanswe kubura Choi Kang Ju gusa ni ukwihagararaho. 저 심장병으로 쓰러졌어. Ubwo nyogokuru yarwaraga umutima. 근데도 살아왔어. Ibyo byose nabyo nabinyuzemo. 사라지더라고. Ubuzima bwarakomeje. Na Choi Kang Ju rero namubura ubuzima bugakomeza, gusa ni ukwihagararaho. 내가 강주 씨 붙잡을 수 없는 이유는 짝퉁 Impamvu yonyine nari kwizirika kuri Choi Kang Ju si uko namubeshye gusa. 내 진짜 이름 알고나 있어. Gusa sinzi neza ko azi n'izina ryanjye rya nyaryo. 나 인정하기 힘들 거야. Rero byamugora kunyakira. 한테 난 나두림이 아니라 Kuko kuri Choi Kang Ju ntabwo ndi Nadurimu, 짝퉁 장 ahubwo mfata nka pirate, nk'umuntu waje niyitiriye Jang Kyung. Nta nubwo azi ko nitwa Nadurimu. Nicyo kibazo mfite cy'uko atananyemera. Mbega ni ukwihagarara, ahubwo reka twinywere imbutabuta cyangwa umumanurajipo, n'ubundi nakurama kudapfumva buretse. 하고만 마셔. Rekeraho kunywa ariko. Sasa uyu mukobwa afite uburyo agenda akaganza abantu kubera uburyo yitereyemo. Abakire bose basigaye bamanuka bakaza kunywa suruduwiri, abandi bakire akabajyana ku muhanda kurya ububurushete bw'100. We afite ukuntu aganza abantu we. 괜찮습니다. Ah, nta kibazo, nta kibazo, Choi Kang Ju. 지나가는 길에 잠깐 들려봤어. Ah, narindi kunyuraho ndavuga atari kuwanyura hano nkagusuhuza. 요즘 회사 분위기 안 좋다며. Numvishe ko ibintu bitaremeze neza hakuno ino. Basigaye baza bakemera kuri Choi Kang Ju aho bafitiye ibimenyetso bishobora kumushyira ahagaragara, bishobora kubashyirana ko mama we. Basigaye bamubwira ibyo bashatse. 회사 돌아가는 거 궁금해서 오신 Ndakeka nagushe kumbaza uko kampani yanjye iri gukora. 치르게 될 거니까. Turaza kubikora nk'uko twabipanze. Inama y'abanyamakuru Choi Kang Ju yemeye kuyijyamo none agatangaza ukuri. Ibyo nishimiye kubyumva. 라도 다른 생각하고 있을까봐 와봤는데. Nari nje hano kugira ngo numve nimba nta kindi gitekerezo ufite ku buryo ejo utazabura mu nama. 거 뻔히 아는데 Oya, ntago nanjye nshaka kwishyira mu bibazo, 자폭할 생각 없어. kuko ndabizi usa nk'ufite igisasu mu ntoki zawe cyanturikana. Iriya audio uyishyize ahagaragara naseba n'umuryango wanjye twaseba. Ese Choi Kang Ju none agiye kubyemera? Sinzi. 의사 선생님 말씀이 회복이 빠르다. Ah, muganga yambwiye ngo uri kugenda wohererwa vuba cyane. Ndakwiyamye mama, nako ni muka data mukase. 퇴원하면 회사에 복귀하도록 해. Uzagaruke mu kazi niwumva umeze neza muri kampani. Uyu mwana niwe wari uyiyoboye y'ubwubatsi. 우리하고 아예 인연을 끊을 작정이었니? None se ubundi wari uzi ko tuzakwikuraho? 핏줄이라도 Nubwo ndi umwana utibyariye, 회사 믿고 막 ndabizi nta wundi muntu wizera ko yakora neza muri kampani yawe nkanjye. 그래. Yego. 하진 않은 거야. Ibyo sinabihakana pe. 태양그룹에서 자금도 수혈됐고. Ndetse reka nkubwire ngo iriya kampani bita Tanyanga Group yadushoyemo amafaranga, ubu turi financially stable, ubu bafite amafaranga ahagije, nabo kampani yabo ihagaze neza, babashoyemo inoti. 내일 기자회견 하고 나면 더 바빠. Mbega bivuze ngo nyuma y'inama n'abanyamakuru n'ejo 모든 걸 버리면서까지 두림을 선택할 정도는 아니었던 거지. ati Durimu ntabwo yari ahagije Choi Kang Ju ku buryo ibintu byose yabishyira ku ruhande ngo amwibagirwe, ngo yibagirwe akazi. 내일이면 모든 게 Ubu 정리될 ibintu byose ejo tuzabizingira hamwe tujugunye hirya. Rero ruhuka, ejo Choi Kang Ju yemeye kwihakana na Durimu akaza akavuga ko akunda Jang Yu Kyung. Uyu byaramubashe kumva ko na Durimu Choi Kang Ju agiye kumuta. Shinya atangira kwikuramo serumu, arababaye, arabizi bizabaza na Durimu. Choi Kang Ju aragenda agatangaza 될 뿐이 hakuno 여기까지 무슨 일? Twakagombye kuba uri mu bitaro, uje hano kugira uti feri ya mbere siza kureba Choi Kang Ju. 물어보고 싶은 게 있어서 왔어. Nje hano gukora icyo nashaka gusaba. 두림이 어떻게 할 거야? Niba icyo ushaka gukorera na Durimu. Uyu musore ntabwo ashaka ko uno musore Choi Kang Ju ajya ku itangazamakuru ngo atangaze ko agiye gushyingiranwa nande na ka Yu Kyung, ntabwo abishaka. 그걸 왜 Ku cyumba z'icyo kibazo. 네가 어떻게 이럴 수? Gute wakora ibintu nk'ibi? 두림이가 너한테 어떻게 했는데? Durimu yagukoreye byinshi, ni gute wamuta? 속이고 Yarambeshye, 기만하고 arangambanira, nca inyuma. 한 사이 아니었냐? Ariko mwibanga mukundana, mwese mufitiranye ibyiyumvira gukunda nawe mukunda. 장 본부장 Ndakeka niwe wakagombye kuba wita kuri Nadurimu kurusha uko njye nakamwitayeho. Uyu yahise abyumva. Sasa impamvu umusore yemeye kujya gutangaza ko akundana na Yu Kyung ariwe bazakora n'ubukwe ntago ari ukubera iriya audio, nuko Choi Kang Ju yamaze kumenya ko Yiyun na Nadurimu bikundanira, nicyo kibazo cyonyine yagize. Uyu yarabyumva. 같이 멀리 떠나도 Ese wigeze utekereza impamvu yabikoze? 그 아이가 어떻게 살아왔는지 Uzi uburyo yarabaye ubuzima bwe? Nta nubwo nshaka kubimenya. 그만 돌아가 주시죠. Ahubwo nsohokera mu biro cishene Yiyuni. 단 하루를 살다 죽더라도 네 신부가 되고 싶어했던 아이야. Niyo yaba ari umunsi umwe, uriya mukobwa yashatse kuba umugeni wawe, yemeye gushyira ubuzima bwe mu byago kugira ngo ashyingiranwe nawe. Agukunda kurusha uko yikunda. 믿을 것 같습니까? Urakeka ibyo mbwiye nabyizera we? Uriya mukobwa 두림이 가질 자격. N'ubundi abasore nkamwe ntabwo mukwiye Nadurimu. 너보다 더 널 사랑한 여자. Urashaka kujya kure y'umukobwa ugukunda nka Nadurimu, umugore ugukunda, 네 스스로 버렸어. ugukunda cyane kurusha uko wowe wazigera unabimenya. 일어나지 않을 거야. Kuri iyi nshuro ntabwo nzakugarukira. 사랑이니까 내가 차지해도 원망하지 마. Nimba naduri mugiye kumwanga ugafata Yukiyungu, utazigera undakarira cyangwa ngo unyange nindamuka mugutwaye nkakugira mu mwanya ngiye nadurimo nkamwikundira. Gusa umenye ko yagukundaga bihambaye. Uriya mukobwa nadurimo aragukunda, nimba utamugarukiye. Nadurimo ari hano yiyuni. 갔다 오는 거예요. Wari wagiye he? 몸도 성치도 않은 사람 Ntabwo urakira neza. 어떡해요? Gute wazenguruka gutyo? Sohotse mu bitaro atarakira. 왜 그래요? 무슨 일 있어요? Ese hari icyabaye? Yarabibonye disi, aka gakobwa karababaye, gakunda Choi Kang Ju. None Choi Kang Ju ejo ashobora kujya mu itangazamakuru agatangaza akazibanira na Yukiyungu. Yarakarebye akagirira n'impuhwe. Kayambira agahumuriza, arabizi ibibazo gafite nubwo kaba gaseka kiyerurutsa. Ni ba bantu baseka bababaye, kagatwenge gace hejuru y'agahinda. Yiyuni arabizi uburibwe gafite n'umubabaro gafite. 어떡하니? 널 어떡하면 좋니? Ese ko ukunda gukorera iki? Arabizi kagiye kubabara cyane mu minsi iri imbere. Choi Kang Ju ku munsi w'ejo Choi Kang Ju natangaza akazabana na Kiyungu, uyu bizamubabaza. Yatururi yatinze karatashye, nakubwiye zaswaga zajemo zwahama zako kugera hano yasanze umusore amutegereje. Umusore menya amagambo bamubwiye hari aho yamukoze, menya amagambo hari aho yamukoze. Katururi umva buretse bamubwiye ati uriya mukobwa ibyo yigira byose agukunda kubi. 마지막으로 물어볼게. Ndakubaza bwa nyuma. 나랑 멀리 도망쳐서 살래? Ese wanyemerera njyewe nawe tukava hano tukajya kure, tukajya kwibanira, ibindi byose tukabita? Umusore na kampani yiteguye kuyita akijyanira n'umukobwa kwibanira, twajya mu Gatsata, twajya ku Muhima. 이 아저씨가 왜 이러시나? Ase ufite ikihe kibazo? 아, 잠잠하더니 또 시작이시네. Rimwe ubona utekereza ibintu by'amafuti. 대답해. Ntago ndi kugukinisha, mbwiza ukuri. 미쳤어요? Hasi warasaze? Karihagararaho. 쫓기는 것도 아니고 멀쩡한 Hasi uri kunkurikirana. 걸까요? Urakekanye nata urugo rwanjye nkaza nkajyana nawe nta kibazo nk'umuntu ukurikiranwe? Karihagararaho gusa karamukunda. Gusa yabibwiwe icyiza yari yabibwiwe, bamubwiye ati karagukunda, ibyo kakora byose karagukunda. 심장은 방탄. Ati umutima wawe umeze nka antibare, nka bullet proof, unjyane hirya. 그러니까 Rekera gukora bino. 해요. Ndakwinginze rekera. 강주 씨 할 만큼 다 했어. Wakoze ibishoboka pe, wakoze ibishoboka. 강주 씨만 바라보고 있는 사람 Ntabwo nshaka ko 되는 거잖아. utenguha abantu basaga nk'ariwe bishingikirijeho. 강주 씨 할아버님 아버님보다 태양그룹 훨씬 더. Ndabizi uzaba umuyobozi mwiza wa Tanga Group, ndetse urenge na papa wawe na sogokuru wawe. 강주 씨는 포스도 장난 아니야. Ndabizi wifitiye icyizere ndetse uri n'umuhanga uzi ubwenge. Sinshaka kukwicira ahazaza ngo ducikane, uzasange kandi kampani yawe ishyize aharindimuka 사람. n'abantu bari bagutezeho byinshi. Nibyo umukobwa ashaka kumubwira, si ukamwanga. Kandi ikindi kakiri kuvuga, arabizi impamvu kaba gashaka kumubwira ibyo byose ni uko kamukunda. Kayambira arabizi karamukunda, ibyo kaba kamubwira ngo kandi genda ngewe undeke ni uko kazi ko bishobora gutuma umusore ahomberamo byinshi. 지나갈 거예요. Ati ndabizi bino biraza gukira vuba, biraza gucaho vuba. 상처난 것도 N'iyi nkovu iraza gukira byihuse cyane. Mbega iyi nkovu y'uko reka tureke kubana. 잘 해낼 수. Kandi incu bino uzabinyuramo, ihangane. Mbega abakobwa nibo bamubwira tuye genda ubane n'uwo mukobwa wundi, ngewe uzanyibagirwa, igikomere kizakira vuba, ngewe unyibagirwe. Gusa aho uzaba uri hose nzahorana nawe, ntugire ikibazo. Aho baramubwira tuwendeka njyenyine ugende. 나 울지 않을래. Ntabwo nshaka kurira. 강주 씨 기억 속에 내 마지막 Ndagira ngo isura yanjye ya nyuma uzibuka 얼굴이. uzibuke ndi guseka, niyo mpamvu nashaka kurira imbere yawe nubwo mbabaye. Kobwa yarakarebye gafite umutima ukomeye, no mu bibazo kaba gashaka guseka. Karamubwira ati wegenda ushakane n'uwo mugore kugira ngo ukomeze ubuzima bwawe wari ubayeho neza, hatagira ikibazo kiza kuvuka. Ngiye nzakomeza nibereho ubuzima bwanjye. Mbega nta n'umwe wanze undi, mbega ni kugira ngo barengere buri umwe inyungu ze. Umusore yararebye afite inshingano zikomeye cyane, agomba kwita kuri kampani ye Tayanga Group. Ari ama audio bari abantu bayashyize hanze bishobora guteza igihombo Tayanga Group, ndetse na nyirakuru agafungwa nk'umuntu wagonze umuntu abishaka, ndetse na mama we byamwicira izina. Uwo muryango mbega wabusebye. Umukobwa nawe ubwe yarabwiye ati: "Nukomeza kwizirika kuri Choi Kang Ju, nyogokuru yawe dushobora kuzamuhitana n'inshuti yawe Jenny Ju, ndetse nawe ubwawe." 네요. Ntacyo barusha, mbabarire 못 지켜서. kuba ntararinze isezerano ryawe. 팔찌 주인은 제가 아닌 Ahari kano gakomo menya atari njye kari kagenewe, ngo ni agakomo kakuzanira umugisha. 알려드릴게요. Reka ngusubize agakomo kawe. Ni ka gakomo kameze nk'ako umuzimu wambara, ari kuvuga kari kuzamuzanira umukunzi. Mbega umukobwa avuye ku bintu, yanze Kang Ju neza neza, amwikuyeho burundu, yikuyeho Choi Kang Ju, yemereye Choi Kang Ju ngo nagenda ashaka undi mugore, nawe yibereho ubuzima bwe, atahari wenda ibikomere bizakira by'urukundo, ubuzima bukomeze. Yikuyemo agakomo caho, aravuze ati: "Byose ntago wenda ariko ahari ari njye kano gakomo kari kagenewe." Aho yagasize agakomo, wibuke kano gakomo ni umuzimu wakamuhaye ka kaboko. Pya! Rega ibintu bigiye kujya byaba ubuki butera shira, wa muzimu uvayo. 결국 저 아이도 아니란 말인가? 결국 저 아이도 아니란 말인가? Ese uyu mukobwa burya nawe ntago ari we? Nawe biramunaniye. 기다려온 아이인 Nari ntegereje imyaka 100, umuzimu urangije ucaho. Ndabizi abicaye hano mwese mukunda imizimu, ndaza kuwugarura muganire. 내려 내려가자니 Mwana wanjye, urambwira iki ngo dusubire muri Namuhaye? Yaje kubwira nyirakuru ati: "Dusubire muri Namuhaye." 가고 단골 Resitora yacu yari itangiye kubona abakiriya, tumaze gufatisha. Kuki ushaka ko dusubira mu cyaro? 할머니 실은 Nyogoko, ukuri ni umwana yaje kubwiza ukuri nyirakuru. 가게 내 힘으로 떳떳하게 Iyi resitora ntabwo nayibonye biturutse mu byuya byanjye cyangwa se imirimo yanjye y'amaboko nakoze myinshi. 얻은 대가가 Mbega ntabwo ari amafaranga nakoreye naruhiye, nibeshya ubwanjye, mbeshya n'abandi bantu kugira ngo ino resitora nyibone. 그동안 할머니하고 나 우리 힘으로 지금 Kandi njye nawe twagiye tubasha kwigira, tukibeshaho, tukabaho neza, tugakorera ibyo twabonye, apana kurya ibintu bitanyuze mu mucyo. 그러면 안 되는 Rero nyogoko, ntabwo nakomeza gukorera muri iyi resitora kandi narayikuye mu binyoma no kubeshya. 거겠어. Kandi urabizi aho nturuka nuko tubayeho. 사정인지는 뭐 Nyogoko, umwana wa sinzi wenda ibijya mbere, 는 항상 둘이 ariko iteka mpora ku ruhande rwa Eduri mu ahora amushyigikiye. 믿는 거면 Iyo uvuze ngo ikintu nicyo, 아닌 거지. kiba ari cyo. Wavuga ngo ikintu si cyo, buriya ntabwo kiba ari cyo. Si ngombwa ngo umbwire aho wakuye iyo resitora, ibyo wakoze gusa, nimba ubonye atari byo, nibyo. 남해로 내려가면 내사 좋지. N'ubundi nanjye ntacyo bimbwiye, byaba byiza dusubiye muri Namuhaye, 안 보고 nkisubira hafi y'inyanja, 할망구 nkajya nsangira n'aba bakecuru tungana bo muri remezo. Umukecuru ntacyo bimubwiye. Resitora nimba umwana amubwiye ati ntago ari sawa, bisubirireyo. Tate okwa Jeyi tate disi, niki kikuzanye hano? Yaje kuri mukecuru, shyira hano. Tate ntacyo bimubwiye, kwisubirira ku mazi, n'ubundi niho yaturutse, niho yakuriye, ni 왜? byiza kuri we. 자존심 때문에 돌려 Kuki unsubije bino? Ni kubera ubwibone bwawe cyangwa se icyubahiro wiha? 돈 되는 일이라면 닥치는 대로 이거 Nahoze mfata akazi kose k'amafaranga nkagakora. 자존심 같은 거 버리면 Ariko gufata akazi kawe byatumye nshyira icyubahiro n'agaciro kanjye ku ruhande. 애초에 짝퉁 노릇도 하지 않았을 거예요. Iyo nza kwita ku gaciro kanjye, simba naremeye akazi wampaye. Yamugaruriye resitora ye. 하게 해주고 싶지 않아서예요. Ndagira ngo bitaza nawe uze kumva utaza kumva utekanye. 감지덕지하며 살아라. Warambwiye ngo njye ngushimira, wampaye resitora, ngo waramfashije uranzamura, ndayigusubije, nsubiye mu cyaro. 이런다고 내가 마음 Urakeka kunsubiza resitora yanjye se biraza gutuma numva umutima unshinja icyaha? 않겠죠. 하지만 가게에서 살면 똑같아지는 거잖아요. 당신들하고 Ati: "Byibura ningusubiza resitora yawe, biraza kuba bintandukanije nawe, kuko njye ntandukanye namwe mwa bantu mwe." Yabasubije resitora ye, batazanavuga ngo kandi baramukoresha mu maresitora. 중요하지 않겠다. Nimba udashaka ino resitora, ntabwo ndi buguhatirize. 오빠한테는 아무 얘기하지 Gusa ntuze kugira icyo ubwira Yiyuni. 태어나면 건강한 모습 보고 떠날 거야. Ndaza guhita nisubirira iwacu kuva nabonye ko yorohewe. Kobwa agiye gusubira iwabo. Mu cyaro abasubije resitora yabo, batazajya banavuga ngo kandi kariya gakobwa twagaye resitora, niyo mpamvu kakoze biriya. Icyubahiro cye ntabwo kimwemerera kurya ibintu by'amahugu. Ntibyatinze, press conference, abanyamakuru bamanutse, abanyamwuga n'abatari abanyamwuga, nka bamwe biyita ngo ni paparazzi. Ni Amerika, paparazzi ni ibiki? Ni benshi batari abanyamwuga n'abanyamwuga barahari, murabazi. Avayo, bamubwiye atagomba kuza imbere y'abanyamakuru. Arafat Kaboy we ni umunyamwuga, umunyamakuru w'umunyamwuga mo gake. Simukinnye aza hano, bamubwiye bati ugomba kuza imbere y'itangazamakuru, kemera iki? Abanyamakuru kabwira ati mfite ubukwe ngewe rwose, Rocky Kirabiranya, mfite ubukwe. Abanyamakuru bamanutse, barashaka kumva ubukwe bw'icyamamare buzaba ryari, bw'umuherwe wa mbere. 선 것은 Impamvu mpagaze hano imbere yanyu kugira ngo mbereke 여자를 소개하기 위해서입니다. bamurikire umugore nzamarana nawe igihe. 그룹의 안지훈으로서 Uwo mugore niwe uzaba umugore wanjye, akaba n'ahazaza ha Tayang Group. 책임지고 만들어갈 Uwo ndetse n'uzaharura ahazaza ha Tayang Group. Mama arategereje, si umusore bamubwiye ati nadurimo aragukunda. Arangije afunga idosiye. Sasa hariya haba harimo speech, ubona abayobozi benshi bari kuvuga bafite speech. 평생을 함께할 반려자를 소개하는 자리에서조차 Kubera nje hano kubabwira kubamurikira umuntu w'ingenzi mu buzima bwanjye, 낭독하는 건 nicyo kinzanye. 예의가 아닌 것 같네요. Rero ntabwo biri bunsabe kwandika, ntabwo ndi buze gusoma speech banyandikiye nkaho ndi parrot cyangwa se gasuku. Njye ntabwo ndi gasuku, ntabwo ndi bubabwire ibyo banyandikiye, ndavuga ibimvuye mu mutwe. Ka twumve amagambo barategera. Nta mwiyumvamo pe, habe na gato, ntanamushaka. 흔히 말하는 정략 결혼으로 만든 Kubera yuko twari twahuye muri bimwe bita ngo ni ubukwe imiryango iba yaguteguriye, bakagutegurira umugeni utamuzi. Kumva wavuga disari nakamwibuka, ni ka nadurimu, ntabwo ari uriya. 아니어도 그 자리 채울 사람 차고 Nari mfite abantu benshi bakuzuza icyo cyuho nari mfite cyo kubona umugeni. 점점 Uko 그녀 iminsi yagiye yicuma, 엄마가 natangiye kumukunda. Yatangiye kubaganirira. 태어나서 처음으로 느끼게 돼 Bwa mbere mu buzima bwanjye nanjye naje gukunda umuntu. 사랑을 믿지 않았던 저에게 찾아온 첫사랑. Najyaga ntekereza kera ngo sinzongera gukunda cyangwa sinzigera nkunda. Uko abwira abanyamakuru, akibuka ibihe byiza yagiranye na Nadurimu, ibijumba kamugaburiye, kira kitu ari kubwira abanyamakuru. 기도 있었죠. Twagiye dushwana. 불렀어요. Twaje gutandukana n'uwo mukobwa nakundaga kubera ibihuha byavugwaga ku muryango wanjye. Nabyo ntatinya kubivuga, ni bimwe by'umuzimu. Ubwo baratandukanye, akabyibuka ko bakamubwira ati ariko ngiye burya. 그래도 난 아니었어요. Ati ngiye siko 그녀를 떠나보내려 했지만 nagerageje uwo mukobwa kumushyira kure yanjye kubera ibyo bihuha. 그녀는 제 곁을 떠나 Ariko we ntabwo yigeze amva iruhande, yakomeje anyizirikaho. Wibuke umusore yagezaga gusunikira umukobwa hirya kugira umuzimu utamwica. Nibyo ari kuganirira abanyamakuru. 우리 둘은 Njye n'uwo mukobwa 둘만의 결혼식 twaje gukora ubukwe mu ibanga. Abanyamakuru ako nako barakamenye, bari bategereje ko aje kubabwira ati uyu mukobwa ngiye kwamurikira niwe tuzakora ubukwe. None atangiye kuvuga ati njye n'uwo mukobwa twakoze ubukwe mu ibanga, ubukwe. 사랑을 맹세했고 Njye n'uwo mukobwa twararahiranye ko tuzakundana iteka, ubuzima bwacu busigaye tukazabumarana. Nibyo ari kubwira abanyamakuru. Abanyamakuru ushaka bafite amazimwe, inkuru nk'iyi baravuga ati iri bugurishe tu. Ako baba bari kukandika akantu ku kandi. 주가 평생을 함께하고 Vuga ndi izina rye ni katwumve. Aba baraseka, ha, ni njye nyine. Murabizi ntabwo yavuga Nadurimu. Avuze Nadurimu, bafite audio ishobora gushyira ababyeyi be mu kangaratete, nyirakuru we na mama we. Wande ko twari tuzi Jack Yungu umwicaye iruhande, abanyamazimwe Mustafa arayicaye. Iyi nkuru iraza kubikora tu. Mama arwara umutwe, hajyajyajyajya, baransebeje imbere y'abanyamakuru. Nari nicaye hano nkora iki? Yitwa Nadurimu, ndarivuze bivuge ikiba kibe. Yarabivuze ku mugani wa wa muhanzi Ejemusi, ndarikocoye ikiba kibe. Dore uko mureba mwabaginga, mwerega mukakeka ko mwankontora. Dore umujinya, mwitwaje akavido ngo murankontora, jyajyajya. Yitwa Nadurimu, ndabivuze ikiba kibuye. Yarishimye shaho, kari akagoryi wambonye se ka filime igeze aryoshye. Dore mama, jyajyajya, baranshyira ku karubanda. Mama azi ko audio bari buhite bayishyira ku karubanda ko mama yishe umuntu. Amakuru kuri papa. 누림이라니. Uravuga iki ngo yavuze Nadurimu? 이게 정말 다른 여자가 있어. Ese wowe koko Choi Kang afite undi mugore bakundana? 비서실에서 보내왔습니다. Ah, dore ibyo nkuye mu biro bya sekereteri. Rega uwo nadurimu yavuze utagira ngo nundi papa kureba uwo nadurimu abona n'ubundi asa nka Choi, nka Jang Yukyungu, abona neza barasa. Papa yarebye biramucanga, ka gakobwa k'agasazi kamuteshaga umutwe. 이게 대체 Ibi byose ni ibiki? 얼굴이 똑같아서 그동안 Uyu mukobwa neza neza asa nka Jang Yikyungu, neza neza barasa. Yari yaraje kumusimbura yigira nkaho ari we. Papa yarabibonye biramucanga. Bino bishoboka bite? Na bya birwara abantu bakuru baba birwariye, muzehe uko yakamanutse nyakubahwa Coyi. Buriya abasaza ba muzehe iwanyu ntimukababwira inkuru zitunguranye cyane. Kumbe dore akagoryo kibereye nikajya no kuri za murandasi, kuri interinete. 너 숨 넘어가게. Uzi ibijya mbere? 형주가 Choi Kang Ju 선언을 해버렸어. Atangaje itangazo riteye ubwoba. Kanywereke kuri murandasi ibyo bohereje. Reba hano iyi nkuru kuri murandasi bayanditse. Arafati yayigejeje ku rubuga ishakwe.com. 진짜 너도 모른 거야? Ibi koko ntabwo ubizi? Kobwa bamuvuze mu bitangazamakuru byose. Sora avayo, nta mikino. Nyakubahwa Coyi, bite? 아버지는요? Papa wanyamize ate? 네, 강박사님 다녀가셨습니다. Muganga nibwo akiva hano. 가시면 괜찮을 거라. Muganga aratubwiye ngo so araza kumera neza namara iminsi aruhuka. Hari inkuru wumva ukamera nk'uwo bakoreye tone, ukahita unanirwa ukaryama. 아무래도 이상하다 했잖아 얘. Nari nakubwiye, bino bintu n'ubundi binisobanutse, ndabizi. Ceceka katorori. Zehe kimara kumva inkuru yaguye punch katorori. Muzehe ntabwo ameze neza. Papa byamurenze biri kubera muri uyu muryango. 죄송해요. Papa, umbabarire. 아버지가 충격받으실 거 알면서 Nari mbizi uburyo bino biri buze kugutungura. 더 이상 제 마음을 숨길 수 Gusa nanone numvaga ntagomba gukomeza guhisha amarangamutima yanjye. Umbabarire, nabivuze ikiba kibe, iby'ejo bibara b'ejo. Yarikocoye tu mwana wa, narikocoye. 죄송할 거 없어. Mwana wanjye, nta mpamvu yatuma usaba imbabazi, ntacyo ufite cyatuma usaba imbabazi wakoze. 괜찮으니까. Njye ibyo wakoze ntacyo bintwaye, ntuhangayikishwe nanjye papa. Papa arabizi uburyo urukundo rubabaza. 없어. Nta kibi wakoze mwana wanjye, kuvuga amarangamutima yawe. Ibyo wakoze wari kugerageza gutuma ibintu bijya mu buryo. 한 거 아니냐? Papa arabizi, yabuze umukunzi, yamaze imyaka ye yose yirirwa yigunze, yihebye. Rero ntabwo yakwifuza ko umwana nawe amera nka we. 나 이름이 Harya kariya gakuba kitwa nadurimu? 나두림이라고. Eh? Yego, papa arakazi neza, yaranagakundaga, ni agasazi n'ibandi. 네가 감당해. Ati mwana wanjye, hari imbogamizi nyinshi zigutegereje, ubyitegure. 각오하고 있어요. Papa, nditeguye, imbogamizi zose zizaza ariteguye. Umusore afashe icyemezo nk'umuntu w'umugabo. 대비해서 기사 새 나가지 않게 언론 좀. Mukomeze mucunge itangazamakuru, bataza kugira amakuru namwe bashyira ahagaragara. 아버지, 감기약 처방만 받아도 Munarebe neza ko papa wanjye akomeje gufata imiti nk'uko bikwiye. 홍보실 풀가동해서 실시간으로 살피겠습니다. Turaza gushyiraho ikipe rwose bikurikirana ibyo byose. 어, 그리고 Ariko ikindi nakubwira rero musore, 사모님께서 장희경 씨에게 mama wawe burya yafashe imigabane imwe n'imwe ya kampani yawe ayishyira muri kampani ya Jang Yukyung. Yabikoze nta muntu ubizi, natwe nibwo tukibimenya. 아버지한텐 보고하지 마세요. Ibyo ntimuze kubibwira papa. 알아서. Ibindi ndaza kubyitaho, ndabyitaho. Tugaruke hano hakuno, inshinzikazi ishyano riri hano yitwa, agatangira kwibuka mu nama, yitwa Nadurimu. Nasebye imbere y'itangazamakuru n'ukuntu nari nabukereye nambaye, ntabwo nzamubabarira habe na rimwe. Bagasebereje imbere y'itangazamakuru, bamubengeye imbere y'itangazamakuru. Buriya bajya bavuga abakobwa ngo kukubengera imbere ya padiri sha mwari mugiye gusezerana ngo birababaza. Buriya kwa padiri ntaribi, ntibakakubengera imbere y'itangazamakuru, imbere y'abanyamazimwe. Ha! We ntabwo ubazi n'umunyu bashyiramo n'ibirungo, barakubenga. Umunyamakuru ajya kwandika avuga ati n'umwaka ushize rero abenzwe. 벌벌 떨더니. Ati wambonaga mbere wagiraga ubwoba. 난 이제 당신 Ntago nyigutinya wa muzimu. 사람은 빛나는 태양. Ati we na Nadurimu, reka nsobanure mu buryo bundi, we na Nadurimu muratandukanye. Ati nubwo mbega basa, ati umwe ameze nk'urumuri rw'izuba rurabagirana, umve. 또 한 사람은 Uzahinduka urumuri rw'izuba. 알았어. Umva, ntabwo birarangira. 이 전까지 아무 Nta kintu kijya kigera finale kitararangira. Amagambo mvuze uyumve. 자기가 가야 할 길은 자신의 Umenye ko umuntu ari we urema ahazaza he, niwe uharura inzira. 속에서 불길처럼 Nimba utakontorora umuriro uri kugurumana muri wowe, mbega ni nk'umujinya, 그림자로 살아가는 것조차 허락되지 ahubwo none ndumva no kuba igicucu cya Nadurimu utazabishobora. Ndanze karasara umuzimu urakabwira ati ahubwo nari nkuzamuye n'icyo gicucu cy'urumuri rw'izuba ntuzakiba nimba utabasha gukontorora umujinya wawe. Kararakaye kamena ikirahure, bambengeye imbere y'itangazamakuru. Buno ku binyamakuru byose urajya kuri inyamerika.com, Amerika paparazzi bamwe batari abanyamwuga ni Amerika, ariko bamwe batari abanyamwuga aya hoya hoya. Gusa abitwa paparazzi sinzi ibindi bongeraho, gusa si abanyamwuga pe. Ntago nabahereza mu gihe mbonye ikosa ndarivuga, ntago ari bo pe. 저기요. 제 말 안 들리세요? Ese ntago nyumva? Ahubwo arahindukira. 대형 사고나 친 주제. Wateje ibibazo. 먹은 애도 아니고 Erega uri kwigira nkaho uri akana gato, watekerezaga iki? 이제 내 심정 이해가. None utangiye kunyumva? 사고 치고 다닐 때마다 Nanjye ni uku byanguraga iyo baga wakoze amakosa nkajya kuyahanagura. 지금 농담이 나와요? Utangiye no kubigira imikino. 씨에 비하면 내가 Mbigereranije n'amakosa nakoze, weho ibyo wakoze birahambaye cyane. 뭐였죠? 나야말로 강주 씨 뇌구조가 어떻게 생겨먹었는지 Ufite amatsiko y'ibindi mutwe, nanjye mfite amatsiko y'ibikuri mutwe muri kano kanya. Kobwa acaho. Ha! 어디 가는데? Ariko ugiye sha, ngiye kukwizirikaho mpaka kumbaho kaje. N'ahandi ni kwa muganga, umusore menye bamusezereye mu bitaro. Umukobwa yamuzaniye n'udukweto. Iyo ni bamusezereye mu bitaro. 뭐야? Izi ni iziki? 태안 선물요. Iyi ni impano ngwaye yuko uvuye mu bitaro. Nanjye ejo navuye mu bitaro, mwanyoherereje impano, mobile money yanjye ko ifunguye. Ejo ni ukuri navuye mu bitaro. Abandi batanga impano iyo umuntu avuye mu bitaro, do nturora nimero yanjye ni yayindi. Ni ukuri ejo navuye mu bitaro, nubona iyi filime uzoherezeho akantu nk'imana ivuye mu bitaro. 지금 내 앞에서 너무하는 거 아닙니까? Erega nta soni nawe uhagaze aho? 아니 손이 없. Nta maboko ugira, nta birenge ugira. 넥타이 손으로 매. Ntabwo uzi kwiyambika karuvati. 구두 자기 손. Ntabwo uzi kwiyambika inkweto, nta soni, chéri wanjye uramuvunisha. 잘 매주곤 했어. Ah, yahoze n'ubundi ari we unyambika karuvati, azi kuyinyambika kurushaho iyo yafushye. 왜 여기까지 따라와서 오빠한테 난리예요? Si wowe ukomeje kunkurikirana nazo uteza ibibazo, ahubwo umubwire félicitations. 이렇게 봐. 너 같으면 축하해주고 싶겠어. Uri njye se niko wamubwira félicitations asanze uri kumwe n'umuchéri wawe? Yiyuni rata twigendere. 할머니 기다리. Nyogokuru aradutegereje. Kari gushaka umwishituro gusa. Nimba hari umuntu gakunda wa mbere nico yikanga ico, nubwo kaba kigira gutya. Wibuke n'ubundi kuva na mbere niko kitwara, ni agasazi kaba kigize nkaho katakwemera. Uyu yarakakiriye nawe kamaze kumugira umusazi kakagoryi. Kumbe dore uyu nk'umuntu uvuye mu bitaro rwose aba ameze nk'umuntu wagize isabukuru. 본부장님 Félicitations yiyuni, indwara wayikubise. 물을 마셔봐라. Wayikubise inshuro rwose. 사골 사다가 밤새 푹 고운 거예요. 뼈 다친 데는 사골이 최고라면서요. Fata kino giporezo rwose, kirafasha amagufwa yawe kugenda cyoroherwa uyavayo. 기력 회복에는 Nyogokuru wibuke azi ko Nadurimuwe akundana na yiyuni mu ibanga ukuntu. 오빠 Gusa icyo atazi, umukobwa yikundira uyu kugira gutya abona kandi ka Nadurimu kari guha keya y'umuntu. 한 거 아니었어요? Ariko wa muginga we, na n'ubu nturoroherwa. 혼자 밥 못 먹어요? Ubu amaboko yawe ararwaye ku buryo utakwigaburira. Mukecuru arumirwa, uyu ni uwahise kandi uza atongana. Mukecuru ntabwo abizi. Wa muginga, nta soni, ntuzi no kwigaburira. 오빠 아직 환자거든요? Aracyarwaye ariko nawe. 이 모습마가 와 또. Ubundi uno muginga arakora iki hano? Umwe wa admin wa ya WhatsApp group. 축하해주러 온 거야. Ah, yaraje kumbwira. 드리겠습니다. Nitwa Choi Kang-ju, muri aho. Mukecuru akizi nk'ikintu cyaje kikabahombya, cyakoze reservation ya resitora yose. Kira yitwa Choi Kang-ju, umukecuru aratuza. 그 사람이 왔는데 물이라도 줘야 되는 거 아니야? Nta nubwo wama amazi ngo nywe wakantuwe, bababwirana nabi bose ni abasazi. Nawe amaze kumuza, nta nubwo wama amazi. 여기 Ari hakurya iriya, genda uyihese mbese nta keya kaba kamubereye. Wibuke no mu rugo karamutekesha. Uyu musore nta rugero amenya azaba ari inganzwa kugera hano. Yasanze urwandiko rwanditse katururi, ruravuga iki? 오늘부터 가게 문을 닫습니다. Ati guhera uyu munsi turaza gufunga resitora. 바다가 있는 Njye na nyogokuru twahisemo gusubira ku ivuko iyo mu cyaro hafi y'amazi. 이용해주신 손님 여러분, Ati tubaye tubashimiye nk'abakiriya mwese mwadutezaga imbere, mwariraga muri aka karesitora kacu, tubifurije kuzagubwa neza. 이건 뭐야? Ibi ni ibiki? Kumbe ni urupapuro rwasezeraga abakiriya bariraga hano. Yarufata araruhisha, wibuke nagashaka ko yiyuna abimenya. Uyavayo ararubona karaseba. 퇴원하면 얘기하려고 했는데 Nari kuzabikubwira nuva mu bitaro ko tugiye kuvana. Uyu ararufata, nta soni. 누구 마음대로. Ninde wabivuze? 허락 없인 아무 데도 못. Nta hantu namwe wemerewe kujya utansabye uruhushya. Wibuke bakoze ubukwe. Ujya he utansabye uruhushya? Mukecuru avayo agusaba uruhushya kari njye nyirakuru, wowe uri se? Byacyo biramutungura. Eh, nutansanga 내가 갈게. njye nzagusanga, nutaza aho ndawuri nzahaza. 이제 와서 미안하다. Umbabare kuba byarantwaye igihe kinini. 정식으로 인사할게. Naho noneho reka nisobanure neza. 두라고 해. Nitwa Choi Kang Icu, reka nkwibwire neza. 만나서 반갑다. Ni byiza guhura nawe na Durimu. Nsuhuza mbere ubundi yaramuzi nka Jang Yuk Yung, naramwibwiye nitwa mfata akaboko se, mbese aragafata Gerana aramuyambira imbere ya nyirakuru, akavayo ugwe mu gituza cya Aburahamu. Mukecuru arumirwa, nyagasani biriya ni ibiki? Mukecuru yarumiwe, ntabwo yari azi ko umwana afite umusore bakundana, yari azi ko akundana na Yiyuni mu ibanga. Yarumiwe kubona izina rizwi cyane mu gihugu, Choi Kang Ju, umwana wo mu gikoma cya avoka, akundana n'umukobwa we. Bizaherera he? Utazacika na episode ya 14 izakurikira. Nkubwira ni ndacyaba afite ikibemeza ko mbafite neza. Noneho nzarebe ko mutazareba episode zizakurikira, muzazireba tu, ndabizi ndabafite mu icupa naranapfundikiye. Yari Rocky Kirabiranya nk'ibisanzwe. Imana ibaho umugisha mwafashe umwanya mukareba ino filime, kandi ndabakunda cyane, rega ndabemera, kandi Imana ibongerere aho mwakuye ano mafaranga, ibongerere rwose bakubire kabiri, nanjye reka mbe njyaho.